Sema twagumye muri ibi ngibi, sinakubwira ibyo nari nshaka kukubwira. Ibiki se? Sha, nyogokuru wawe ntarabyara se? Wamuteye inda se? Ó já mi lára Ese jẹ. kuba mubajije nyogokuru wawe ntarabyara ni icyaha? Ujye kubibaza sogokuru. Oya, oya. Nyogokuru wawe ataratwita rero, sogokuru wawe ntacyo yaba amaze. Uze umutere inda. Mumbe. Njye ndeba idemu mani zirenze, najya gutora iriya nkunari se mubizi? Ni inkunari kuri wowe, ariko kuri sogokuru ni ibebi. Sogokuru wawe yaba ntacyo amaze, yaba ataramu niba nta nda afite, sogokuru wawe ntacyo yaba amaze. Ahubwo mani mbwira, wampaye nimero za mama wawe mwana? Mama? Nyoko. Umaze kubyimba. Kuraseka mama. Nyoko. Mama ntajya avugana n'ingare. Uri kubona ndi igare? Bikora ibibi. Ingare. Nta n'iki. Gare na bene wanyu. Kugira amatwi se? Ntayo mfite. Semana, papa aracyajya kurya nyabwerera ku Kinyabaranga? Ndumiwe, ndumiwe. Kujyanaga bwarazitse. Ah, muri COVID papa yariye nyabwerera. Ariko sha, nturi igisazi? Ntabwo ushaka ko papa bamufunga? Man, none se usigaye ukora mu ruganda rw'amatotwe?